Si amafaranga menshi cyane. Yego. Urabona nta muntu wakwirengagiza ko harimo amafaranga. Ibi birakora, ngenda bizi man, ibi ngibi nyizera wa muntu, hari abadabagizi bari hanze aha. Dore nk'ikimera gitambutse, reka icyo dukorera munsi. Yewe, isi ya phone gifite wagize ngo keretse izi note gutya. Turegikura wowe bikore kwa kune bakubwiye neza. Urumva? Tuyihuriyeho mwereze n'ibi ese kuri kuncecekesha bimeze bite? Uzi ariko ko yatoye ari amafaranga. Se niba ari amabuye ndi kuyabona ni Uzi ko amafaranga. nyirayo yahita aza ntabwo. Ikibazo gihari njye yimenya ibike kubera ko ari njye uri kuyitoragura ukabona nze ntabirenze. Nyirayo ashobora kuza, ahubwo reka tube ducecetse. Rero ayo mafaranga ndi kuyabona ni amafaranga. Uzi ko watuma na nyirayo. Mabuja, mwiriwe. Biriwe neza. Ah, turafite salamu salamu. Nta kantu mwamuntoraguye? Wapi. Ntabwo mubonye hafi aha ngaha? Sister wanjye mapolisi. Kuko nta bandi bari mu muhanda se. Yari n'amafaranga. Uzi ko iriya kofi yari irimo amafaranga ya boss njyaniye abakozi 300,000? Ari menshi. Ntabyo mubonye? Yewe we, aranyica. Hano turi kwiganirira. Ntabwo nakwizera amenya bike. Kugira ngo rero ngo unyizere ugiye gufata aya mafaranga. Ese ndaguha telefone bite? Turahurira hariya kuri sitasiyo, ceceka ariko bivuga cyane. Oya, zana ngo nibike. Nyine zana zana telefone. Ariko tureba ntabwo ariko tureba. Zana telefone, urasanga hariya kuri sitasiyo kugira ngo unyizere tuganire kuri sitasiyo. Ko ntutinye. Uraca hano. Nanjye ndabamagaza hariya muri sitasiyo ya hariya subizi se iyi niyo ngiye guhagarara, ntutinye. Kira. Nanjye n'ubukene bwawe. Rono, Rono. 300,000 byose, ariko uriya muntu ni injiji, aranyijije ubukene nifitiye. Za bitanu, za bibiri, ariko we ngo turayamuha, tuyamuha mw'ibiki se mw'iki gihe hari ujya utanga amafaranga n'ubukene buhari ari bushe? Yewe, ahubwo reka nze ndebe mfungure n'agakapu ndebe. Yewe, ko ntayarimo. Jesus is Lord. Cya gisambo cyayajyanye, mungu we! Ubu se barire ayo telefone yanjye ndamukura hehe se mwagaheka? Ari amafaranga nayo, telefone nayo, ese mbaye uwande mwuka byaramwe? Ndamukura hehe? Iyi ni telefone yawe, telefone. Oh, ndakubwira ngo uyu mutwe ntabwo ari ishuma. Ese bihita birya? Ariko rero mwana. Byakugoye se? Wasanga mwarahondaguye inkoni nyinshi nabishinga. Ah, wa musore, ibi bintu birarya. Ngewe nabikubwiye, nabibwiwe na girlfriend we, nibyo yakoraga. Ese icya mbere ntabwo mukoze wageze se nk'Imana ikubaze icyaha cyo kwiba ukoresheje umutwe, man? Vaya wawe yatojya kurya ibiceri, uve muri ibyo password ukikuramo n'ako kanya, byo urabizi. Nta nubwo bari banabafunga hose byibura na rimwe, mwana. Udafunga akuzi ko banagufunga bakubeshyera akajwe kugufunga uri gushaka ibiceri. Ntabwo urasonza, bro, ibonye ariko guturika uzi ko akoze gato na cayi ewa. Ariko mwana wawe, uzi ko ibyo bikunda kubika amafaranga muri telefone, ko wasanga wowe ntabwo ibi ari ibyawe. Irangamuntu gusa shaka.